rwose akira Pasteri ndashaka gusezerana akira 200,000. Inzara yanyu rero mugira icyaka kidashira, ibyo kuvuga ngo uyu muntu ngiye kurambikaho ibiganza, usibye ko n'ibiganza bibarambikwaho nabyo nuko burya nubona umushumba cyangwa umupasiteri cyangwa apotre na babantu biyita amazina, ukabona umuhaye amafaranga ngo agusezeranye, ari ukumugura akakurambikaho ibiganza, bira biganza byabo nabyo ni imyako, nta migisha ibamo. Wese ushobora kugira uruhare mu gutandukanya abashakanye. Abantu benshi bagira uburyo batandukanya mw'abantu. Hari imiryango itandukanya abahungu babo n'abakobwa babo. Uriya washatse ntago ari ubwoko bwacu, buriya bwoko ntago tubukunda, uriya muntu ntatandukanye, kandi no gusezeranya abantu mutaza amakuru yabo. Kuko nimba umugabo aje yarataye abana, yarangiza akaguha 300,000 ngo unsezeranye, nabuze ahandi sezeranye. Njye mbona iwacu muri ADPR amarira abagore bari kurira, yoko yowe, ariko amarira y'abagore murayazi. Umugore ashobora kukuririra wa mukobwa we, cyangwa wa mugore we nawe usenya ingo z'abandi. Amarira y'abagore n'abana babo azagukuraho uruhu. Ndabashoboje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turabashoboje abakunzi bo kuri M.Charlene official. Nizere ko muguwe neza, nizere ko mukomeye, kandi nizere ko mwami Imana barinzi. Turabashoboje rero bari mu Rwanda, bari mu bihugu by'abaturanyi, abari muri Afrika ahantu hatandukanye. Turabasuhuza bari muri Amerika ya ruguru n'iyepfo, abari muri Aziya, muri Europe, muri Australia. Turabashohoje mwese, umwami Imana akomeze kubarinda no kubagirira neza. Tugiye kureba ijambo ry'Imana muri Matayo ibice 19 umurongo wa 6. Haravuga ngo bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe. Nuko icy'Imana yateranyije hamwe umuntu ntakagitandukanye. Nuko icy'Imana yateranyije hamwe ntihakagire umuntu ugitandukanye. Nuko ntibakwiriye kuba bakiri babiri ahubwo baba babaye umwe. Nuko icy'Imana yateranyije ntihakagire umuntu ugitandukanya. Iyi ni episode ngira ngo ya 4, ni episode ya 4 muri bya biganiro nakoze turi kuvuga kuri divorce. Nababwiye ko nzajya ngenda mvuga ibi bintu mu buryo butandukanye. Aka kanya ndashaka kubwira abantu bagira uruhare mu gutandukanya abashakanye. Aka kanya ndashaka kubwira abantu bagira uruhare mu gutandukanya abantu bashakanye. Mureke mbabwire, ngiye kubisubiramo. Ndimo kuvuga ku kintu bita divorce. Nayibabwiye mu buryo butandukanye pe. Narabivuze ngira inama abantu, ariko iri jambo ndashaka ko nzaritindaho, ngo ntibakwiriye kuba bakiri babiri ahubwo baba babaye umwe. Ngo nuko icy'Imana yifatanyirije ntihakagire umuntu ugitandukanya. Aka kanya ndashaka kuvuga ku bantu bajya bagira uruhare mu gutandukana kw'abashakanye. Abantu bagira uruhare mu gutandukana kw'abashakanye, hariho itorero, hakabamo umugore ushobora kugira uruhare mu gutandukana n'umugabo, hakabaho umugabo ushobora kugira uruhare mu gutandukana n'umugore, hakabaho abakobwa batandukanya abagore n'abagabo, hakabaho abagore batandukanya abagore n'abagabo. Ni umuntu wese ushobora kugira uruhare mu gutandukanya abashakanye. Abantu benshi bagira uburyo batandukanya mw'abantu. Hari imiryango itandukanya abahungu babo n'abakobwa babo. Uriya washatse ntago ari ubwoko bwacu, buriya bwoko ntago tubukunda, uriya muntu ntacyo yakumarira, iriya mbwa yihorere, uriya mukobwa ntiwabuze abandi. Ugasanga abantu babaye mu rugo bagize ikibazo, abantu bakabyivangamo bakagira uruhare mu gutandukana kwabo. Nje kukubwira ngo umuntu ujye ugira uruhare mu gutandukanya abashakanye,
uwo ni umwaka utsindagiye ufite wibitseho. Mujya mubikora ntibibagereho ingaruka, ariko burya hari n'igihe ingaruka ziza ntimumenye ko ari byo mwazize. Umuntu ugira uruhare mu gusenya umuryango, umuntu akagira uruhare kugira ngo umugore n'umugabo bacukubire, ukaba warabigizemo uruhare, uzi ko hari umuryango ubayeho nabi kubera wowe, ukaba uzi ko hari umuryango umugore n'umugabo batandukanye bigizemo uruhare, nje kukubwira ngo ufite umwaka ugize utsindagiye. Ndavuga ahantu hatandukanye, ariko none aha nimureke mpere ku itorero. Ndashaka mpere ku itorero, none mvuge ku matorero yo mu minsi y'imperuka. Mureke mbabwire, bantu mufite isengero, impamvu kondisiyo z'Imana mugomba kuzigenderaho nuko mwafunguye isengero mu izina ry'Uwiteka. Icyo ukora abantu mwafunguye isengero mu mazina yanyu, mwebwe ntago bibareba, kandi nta n'umuntu ushobora gufungura urusengero mu izina rye, kuko izina ryawe nta warikurikira. Mwese murisha izina rya Yesu, mukarisha izina ry'Imana, kuko izina rya Yesu niryo riruhura abarushye, rigatabara abagowe, rikarwana intambara zananiranye, rigakemura ibibazo. Mwese niryo mwitabaza kugira ngo mugere ku iterambere mwifuza. Ndashaka kubwira abayobozi b'isengero, bayobozi b'isengero, bantu mufite isengero, mwitondere ikintu bita gusezeranya abantu batandukanye, kandi no gusezeranya abantu mutazi amakuru yabo. Kuko nimba umugabo aje yarataye abana, yarangiza akaguha 300,000 ngo unsezeranye, nabuze ahandi sezeranye. Njye mbona iwacu muri ADPR hari ukuntu batajya bashyigikira amafuti, ukuntu udapfa kubayoberaho ngo nibapfe kugusezeranya warigeze urugo, ni ukugukoraho iperereza no kugukoraho ubushakashatsi, kuko ni byiza, nta kintu bitwaye. Bakabanza bakaguhagarika imbere y'iteraniro, ari byo twita ngo kwerekana, gutangiza umushinga w'ubukwe. Hari ahantu banza kujya muri nyobozi, hari icyo bagusaba, ariko hakaba no kuguhagarika imbere y'iteraniro kugira ngo barebe neza ko ufite ubuhamya bwiza. Ese uyu muntu twerekanye ngo ni umusore, ntiyaba tubeshya akaba afite umugore? Uyu muntu tuvuga ngo ni umukobwa, ntiyaba tubeshya akaba afite umugabo? Ku buryo babiha isura, bagasezeranya umuntu bidafite ikibazo mu buryo bugaragara. Niyo mpamvu hari abantu benshi cyane bagiye banga gusezeranwa n'itorero, hanyuma bakajya gutanga amafaranga ahandi, hanyuma bakabasezeranya. Ntago mvuze ko itorero abo ryanga gusezeranya bose ari abanyabyaha, ni kondisiyo y'itorero. Ariko nashakaga kubwira abayobozi b'amatorero ngo mujye mugira atasiyo mu gusezeranya abantu, gufata umugore n'umugabo, umukobwa n'umusore ngo mugiye kubasezeranya. Nagira ngo mbabwire ngo hariya nahera ntimugapfe kubikora. Ugasanga umuntu baramusezeranyije, wajya kumva ngo afite umugore n'abana, hanyuma ukongera ukamukoreraho umuhango wera. Ntibigeze babohokana uko ari babiri, abikoze mu ibanga yihishe. Birashoboka ko n'ibyo yakoze biri mu kuri, ariko arihishe. Nibaza rero ibi biganza mwirirwa mubarambikaho, nkibaza ya magambo mwirirwa mubatongera. None se mbwira, umuntu aragenda imbere y'iteraniro bwa mbere akavuga ngo nemeye kuzabana na ntuza, tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo nagaruka. Ejo bundi arongeye aragaruka, nemeye kubana, ubwa mbere aravuze ati nemeye kubana na Murekatete kugira ngo nyine mubere umugabo, tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo nagaruka. Hashira imyaka 7 ukabona arongeye aragaruka, nemeye kuzabana na Rufosina ambere umugore, tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo nagaruka. Muzamura ibiganza. Ejo bundi akongera akagaruka, nemeye kubana na Imakire
tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo nagaruka. Nk'ibyo bintu murashaka kumbwira ngo ibyo bintu si umwanda? Hari uburyo mukwiye kujya mubaganirizamo, mukabaganiriza abatandukanye n'abagore babo n'abatandukanye n'abagabo babo. Ubundi umuntu atandukanye n'umugore cyangwa n'umugabo, ibyo birashoboka. Ariko si uwo mugore ugiye gusezeranya ku wundi mugabo wamubajije amakuru ye. Uwo mugabo se ugiye gusezeranya wamubajije hagati ye n'umugore n'abana bimeze bite? Ese murumva mutarimo kubafasha gukomeza kwangiza umuryango? Nimba we azi ko natandukanye afite aho bazamusezeranya batamutesha umutwe. Kubasezeranya rero kwanyu ni namwe ba mbere mugira uruhare rwo kugira ngo bakomeze babivange, kuko arabizi ko nta mutazongera gusezerana, kuko kwishyingira ni igisebo kuri we, ariko aho azajya gushyingirirwa harahari. Mbabwira ukuntu rero ari amanyanga mukora, ni uko babaha amafaranga. Rwose akira Pasteri ndashaka gusezerana, akira 200,000. Inzara yanyu rero mugira icyaka kidashira, ibyo kuvuga ngo uyu muntu ngiye kurambikaho ibiganza. Usibye ko n'ibiganza bibarambikwaho nabyo nuko. Burya nubona umushumba cyangwa umupasiteri cyangwa apotre n'aba bantu biyita ya mazina, ukabona umuhaye amafaranga ngo agusezeranye, ari ukumugura akakurambikaho ibiganza, biriya biganza byabo nabyo ni imyako, nta migisha ibamo. Niyo mpamvu nababwiraga ngo nimukore icyitonderwa. Nimba umuntu azi inshuro 2-3 ngo ukamukorera uwo muhango, ni imihango yera, ntabwo ari imihango yirabura. Hari inzira binyuramo, ntabwo ari ugupfa gusengera abantu. Ntabwo kariya gatimba n'iriya kanzu bihagije. Kuba afite abafiye bari kumudonera n'abagariso bamudonera, ntabwo bihagije. Nimukore ubushakashatsi, nimubanze mu bisengere, nimubanze mu birebe. Wipfa kuyoragura umuntu azanye n'umushinga w'ubukwe yaramaze abakobwa batera inda, hanyuma murambikaho ibiganza mukorera umuhango wera kubera ububandi bwanyu bw'amafaranga. Rwose Pasteri mbabarira afite 100,000 uzasezeranye, ngani mumbwire. Umusore akaza yarateye inda abakobwa muri karitsiye yarabamaze, yarangiza ngo azanye umukobwa bagiye kubana ngo ugiye kumukoreraho umuhango wera. Basi se yabanje kwihana yikiranura nabo yateye inda ubone kumukoreraho umuhango wera? Abana barimo bararirira hariya mu mihana, n'abanyina barimo bararira. Uwo yabeshye ngo nzakugira umugore asiga amuteye inda, undi aramubeshye ati nzakugira umugore amutera inda. Harangije afata umukobwa umwe muri abo amujyanye mu rusengero, baramwerekanye. Hariyo umwana ari kurira, hariyo umwana ari kurirana na nyina. Iyo mihango mubakoreraho mubasengera ku ruhimbi mu nzu y'Imana, mujye mubajyana muri sitade. Mujye mubajyana muri stade cyangwa mubajyane ku mucanga cyangwa mubajyane muri buwate, ariko ku ruhimbi. Byo bintu byanyu mwanukije inzu y'Imana, mupfa kuyora. Wajya kubona ukabona isarigoma ry'umusore ryateye inda abakobwa nka 5 ngo ryambaye impeta ngo ryarasezeranye, wajya kumva ngo yatanze cash. Mwebwe ubundi muri abashumba bihene cyangwa muri ab'intama? Urumva uwo mwanda mwazanye mu rusengero? Ese yarabikoze arihana? Ni gute umuntu se yihana ntajye kubanza gukemura ibibazo byabo yateye inda? Iyo myanda ese kuki mu kagari no mu murenge buri agaciro ko mu kagari hamwe mu murenge aho bajya gusezerana? Ninde wakubwiye ngo upfa guhubuka urushwe discipline na gitifu? Kandi mwe ngo muri abashoma ngo mufite imisaraba ku gatuza. Gitifu kugira ngo musezerane imbere y'amategeko, hari urwandiko bagutuma rwerekana ko uri umusiribateri utigeze ushaka, uri ingaragu. Barabanza bakagukurikirana, ntago wagere ngo ndashaka ngo kujya mu murenge. Ibyo byonyine hari ibipapuro ugomba kujyana byerekana ko
nta wundi mugore w'isezerano ufite, bakagukurikirana ukabizana mu buryo bugaragara. Hari mwebwe kubera inda mbi yabananiye n'ibifu byanyu nta kurobanura, ugase murumva mutari gufasha abantu gusenya. Reka aho mparenga, ndashaka gukurikizaho abandi bagira uruhare mu kugira ngo divorce zibe, bagatandukanya abashakanye. Erega iyo umugabo ataye urugo cyangwa umugore agata urugo ukamusezeranya, uba urushenye nawe. Ni nayo mpamvu babikora, kuko ntibateze kubura aho bazasezeranira. Abandi bantu bagira uruhare mu gusenya imiryango ni imiryango abakobwa n'abahungu bakomokamo. Njye mbona induru yanyu ihora ku munwa y'amoko n'amakimbirane yanyu, ugasanga umuhungu n'umukobwa bibaniye bikundaniye, mwarangiza mugatangira kubyimba, mugatangira kwegeka imipanga n'imihoro n'ubutindi n'ubugome ngo ntabwo mushaka ko azahaba, mukamuhagurukira. Baramukazi bagahaguruka, baramu bagahaguruka, papa na mama bagahaguruka, ba data bukwe na ba mabukwe bose bagahaguruka, nguriya mukobwa ntitumushaka muri inkunguzi. Nimba utamushaka wa mukecuru we, nimba utamushaka umukazana wawe, hari ubwo uzamumushakira ukajya gusenyera umuhungu wawe, ukajya gusenyera umukobwa wawe. Herega n'ubukwe mukanga kubutaha, bahanakiyaranja bakabukora, bagerayo mukababangamira ngo muzaruhuka ari uko havuye, ngo nimushaka ko batwarira umukobwa, ntago mushaka ko batwarira umuhungu, ntago mushaka ko babana. Hari uwo mwari mwamuhitiyemo, mukamurushya mukamunaniza, yagera hakagamburura hagakora divorce kubera nyirabukwe na sebukwe n'abaramukazi be. Abantu bafite ibintu byinshi bikomeye. Ujya kubangamira umusore wawe ngo yashatse umukobwa udashaka, ibyo bintu biracyagezweho koko aho isi igeze? Wowe se ko washatse uwawe waretse nawe agashaka uwe, ko imyaka y'ubukure ayujuje, nimba yarashatse uwo udashaka, ko washatse uwawe wamuretse agashaka uwo ashaka? Mukamuraza ijoro, mukamuraza amanywa. Ariko ikintu mbangira ni na Bibiliya mufite, bahamabukwe bo mu nsengero, bahamabukwe b'abadiyakoni. Koko umuntu abamabukwe akaba umudiyakoni akajya kuberagiza umukazana we ari umudiyakoni? Umuntu abadata bukwe w'umuntu akabaho aba mu rusengero amaze imyaka 30 akajya kuzengereza umukwe we, na Bibiliya muzifite? Mugahaguruka mureke mbabwire, umuntu wese ugira uruhare mu gutandukanya abashakanye afite umwaka utsindagiye. Uriya mukobwa wamuzanye tutamushaka, iririri. Erega umwana akananirwa uburyo n'uburyama, abana bakarara bahagaze, nta kibazo bafitanye ari babiri, mabukwe na data bukwe na baramukazi babyinjiyemo. Mwagemo abantu amahoro. Ibintu by'amoko yanyu mufite, ntago twashingira buriya bwoko bwaraduhemukiye, ntago twashingira buriya bwoko bwaradufungishije. Urumva ibintu murimo imyaka ishize irenze 20, muracyari muri ibyo bintu. Mwajye mureka abantu bakikundanira. Mureke mbabwira abandi, ari nabo ngiye gusorezaho. Abakobwa hano dufite abakobwa basenya ingo z'abandi. Mwabakobwa, ese mwabakobwa mujya mwibuka ko namwe muzashaka? Mureke mbabwire, umukobwa abaho mu buzima bwe akifuza kuba mu nyungu ze, ntarebe za mugenzi we. Burya iyo ubona wirirwa wiruka inyuma y'abagabo bafite abagore, ukajya unezezwa n'ikofi yabo, uhora ubona. Wabona amakofi y'abagabo ukarabya indimi, ukanezezwa nuko umugabo ari buhembwe akakuzanira. Ntiwibuke ngo mbese uyu mugabo ntafite abana n'umugore, abana bakabura minerivare, bakabura ibyo kurya, kuko wabaye imbeba, wabaye inyatsurisi harusahuzi y'umukobwa, usahurira mu nda yawe itajya yuzura,
ugasanga umugore yaramangaye, abana baramangaye, inzara yarabishe, urugo ukarusenya. Byageze aho ukanicara kuko abo bakobwa barahari, kwicara akavuga atari ku bundi iki kigabo wakigarurira, ugasanga aramwigaruriye da, hakamwigarurira rwose, hagashaka tekinike zose zizatuma atongera kwibuka umugore we, hakajya agenda akamuryama mu matuza, hakamukorera ubugome nawe azi ko ari umugome, hakagenda akamuzinura abana n'urugo, umugabo akararuka akagenda. Nje kubabwira ngo mwabakobwa wibuke ko nawe uzashaka. baburetse ugereyo. Ntago bishoboka. Abagabo wajyanye ningo washenye, ujye umenya ko urwo ntago bishoboka. Nawe uwawe bazamujyana, kandi ikibabaje niba mujyana uzataka. Uzajya utaka umushingeho, umugore uti niko uri kunca inyuma. Wibagirwe nawe abo waciye inyuma. Mwabakobwa mwe mufite impiri zo guhirika ingo z'abandi. Nakugira inama ngo subiza amerwe mwisaho. Amarira mwarijije abagore, amarira abagore bari kurira, yoko yowe. Ariko amarira y'abagore murayazi. Umugore ashobora kukuririra wa mukobwa we, cyangwa wa mugore we nawe usenya ingo z'abandi. Amarira y'abagore n'abana babo azagukuraho uruhu. Amarira y'abagore n'abana babo. Abagore, umugore warize akarira noneho yankundira akakumenya mu izina ati Mana urebe runaka yantwariye umugabo yoko umwaka ugize ute utsindagiye, ubundi washubije iby'abandi. Nako ngo abagabo nibo barika, ngo basore bubu nta mafaranga bafite, muri abahanga ngo muzi gucuruza ntiburumba. Imana izakwikoreza ingo wahiritse. Imana izakwikoreza amarira y'abagore watwariye abagabo, ikwikoreza amarira y'abana babo babuze amaminerivare. Yeko yowe, umva nje kukubwira ngo nimba uzi ko hari umugabo w'abandi uryama mu matuza, nushaka ujye usubiza iby'abandi hakiri kare, kuko ni umwaka umugendana. Maze rero nkababona mwuzuye isengero ngo mwagiye gusenga ngo ibibazo byarabishe, nese muzateza abandi ibibazo mwebwe mureke kubigira. Ndumva nasoza mbwira abantu ngo umuntu wese aho ava akagera uzirinde kuba nyirabayazanya w'isenyuka ry'urugo rwa mugenzi wawe. Ikindi, hari umuntu ushobora kukugira inama akavuga tumva wenda ruzahirime nanjye sindurimo. Akantu kose wakoze kugira ngo mugenzi wawe atubaka cyangwa rusenyuke, ukiri kuri uyu mubumbe Imana izagukurikirana kugeza upfuye ugiye kuzimu. Nimba uzi ko bagutwariye umugabo wababara, nawe wikiruka inyuma y'abagabo b'abandi. Wenda nakoresheje iri jambo kugira ngo nigishe abagore, ubutaha nzigisha abagore bafuha nabo mbabwire yuko umugabo atari uruhinja bajyana. Yantwariye umugabo, ariko bamutwaye muri ka gafuka kanzaba ngubaka, bamutwaye mu ikofi, bamujyanye mu ishakoshi, umugabo ngo baramujyanye. Ubundi umugabo bajyana ni mugabo nyabaki. Ibyo byose tuzagenda tubiganiraho. Ubu hano ndumva nabwira umuntu uzi ko ari guteretana n'umugabo w'abandi, ukaba ufite umutima wo kumujyana no kumusenyera, nushaka ubirangirize hano kugira ngo utazabona umwaka utsindagiye. Uzasenge Imana iguha uwawe, amahoro n'imigisha nibibabeho. Imana ibashyigikire mu ngo zanyu, batazifite izibahe, ariko mutangire musubize iby'abandi. Kimara kumva iki kiganiro, nubona abagabo bagutereta, dore ko namwe bagabo mutereta mukarenza urugero, nushaka nubona umugabo ufite umugore ujye umugendera kure,
umwaka uturuka ku bana n'umugore ntago wazabikira muri iki kinyejana, kuko n'ubundi myaka wikoreye ntiyoroshye utazajya kugerekaho iyindi. Imana nibahe umugisha, naho ubutaha. Iki kiganiro gisangize abandi, ukora share, abatarakora subscribe muyikore, hanyuma muduhe inama n'ibitekerezo kuri comment. Imana ibahe umugisha, amina. Nimero yanjye ya telefone ni 078 354 2 6 6 8. Imana ibahe umugisha.